Ngo yewe arakomeza aratuzunguza. None se nkumva nkubaze, umuntu asa nkaho amutega amatwi, aravuga ngo none se ngo nyine ngo reba ngo nacitse akaboko kamwe, ngo none nari ngiye kwiyahura, ngo none wowe wacitse tubiri ngo urimo kubyina, ngo ni ukubera icyo urimo kubyina wacitse tubiri kandi njyewe wacitse kamwe nari ngiye kwiyahura? Arangije aravuga ngo aratuzunguza, ngo ndakinga, urabona nuko nishima mu buryo none kirimo kunshinyagurira. Ngo rero nkubwire story. Umunsi umwe nyine umuntu umwe yari yaracitse akaboko, n'undi yacitse akaboko kamwe, undi acika utuboko tubiri. Nuko umuntu wacitse akaboko kamwe akazajya yirirwa arira, aganya aganya, nyine avuga ngo ni iki kuko nacumuye ku Mana. Nuko story akazajya yirirwa avuga ngo kuko ni iki koko, nyine akirirwa yarihebye, story yarihebye, yarihebye neza, yarishwe n'agahinda, story. Umunsi umwe story aravuga ngo reka mfate icyemezo, ngende ndebe ahantu hari ibizu birebire. Story. Ariko yabanje kuvuga ngo reka mbanze ngire gute, ndebe ahantu hari igiti kirekire. Abona kubera yacitse akaboko kamwe ntabwo yacyurira. Story. Arangije avuga ngo story, noneho reka ngende hehe? Reka ngende ahantu hari ikizu kirekire. Story. Aragenda, story. Aragiye ajya nyine i Kigali, story, kubera ariho hari ibizu birebire. Story. Aruriye, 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 story. Agera hejuru nyine, hejuru hejuru nyine hejuru. Hahandi abona avuga ngo ninikubita hasi ndahitamo. Story. Nuko story. Noneho aragiye, aruriye, aruriye, agera hejuru, agiye kwikubita hasi, wa wundi wacitse utuboko tubiri, none uwacitse utuboko tubiri yari yaraducikiyemo hano hagati, mo hano. Story. Nuko arangije agiye kumanuka gutya, ahita abona wa muntu nyine uri hasi arimo kuzunguza utuboko tubiri gutya, twe twaracikiyemo aha ngaha, utuzunguza gutya, utuzunguza gutya. Story. Nuko arangije aravuga ngo ariko se ko nari ngiye kwiyahura naracitse akaboko kamwe, uriya wacitse tubiri ntawe mbona arimo kubyina? Wamanuka akamubaza impamvu arimo kubyina, ngiye wacitse utuboko tubiri kamwe nari ngiye kwiyahura. Njyewe nacitse akaboko kamwe nari ngiye kwiyahura, none we wacitse tubiri ndabona arimo kubyina. Noneho arakomeza agira gutya twa tunuvu tw'utuboko, twa tunuvu tw'utuboko arakomeza tugira Arimo gutya. aratuzunguza. Arimo nyine, arimo kutuzunguza nyine. Hanyuma ubwo ngubwo aramanuka, ariko kutuzunguza gutya ni agahinda yari afite, ntabwo byari ibyishimo. Noneho wa wundi aragenda amanuka hejuru, avuga ati reka mpamvu njye kubaza uriya muntu impamvu arimo kubyina yaracitse utuboko tubiri, njyewe wacitse kamwe nari ngiye kwiyahura. Arangije aramanuka, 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 aramwegera, aravuga ngo yewe, arungu arakomeza aratuzunguza gutya, ngo yewe, arakomeza aratuzunguza. None se nkumva nkubaze, uwo muntu asa nkaho amutega amatwi, aravuga ngo none se ngo nyine ngo reba ngo nacitse akaboko kamwe, ngo none nari ngiye kwiyahura, ngo none wowe wacitse tubiri ngo urimo kubyina, ngo ni ukubera icyo urimo kubyina wacitse tubiri kandi njyewe wacitse kamwe nari ngiye kwiyahura? Arangije aravuga ngo aratuzunguza, ngo ndakinga, urabona nuko nishima mu buryo none kirimo kunshinyagurira. Ayo ngo wa undi ahita agobagoba, arimo aragenda. Ikintu cyari gisekeje aho ngaho, bavuga aratuzunguza ngo ndakinga, unabuze nuko nishima mu buryo none kirimo kunshinyagurira. Rero story, inyigisho urimo story, niko hari igihe nyine uba wenda ufite nk'ibintu, wenda tuvuge ugira agahinda, story, mu rwego rw'imibereho wenda wagize, ukumva ni wowe ubabaye kurusha abandi, story, none hari abandi bababaye kukurusha, story. Ikiyo rero story, muri ubu buzima n'uru rugendo rwo muri iyi si, story, ni ukubaho twihangana, story. Ayo nguko.